Muntabare, ndapfuye, Mana we. Ikibazo se, ndagukubita gute n'iki gipira? Ntako ngukubita. Oya, iya mbere ni uguhagararisha. Wowe urahungisha, ntaranagukubita na rimwe. Ari none se ndarindira urushi rwose unkubita urushi? Uramurindira, nama ndugukubita. Nimara kurugukubita kandi ndarugukubita ruvuye iriya, nama ndugukubita. Ntabwo wakinye ikarita, tubagaze n'ingene bahagaze, batsindwa, bahagaze bakora, bahagaze bakina, watora joke. None se Ishi 20 uhagararishije gutya, umeze gutya, watora 10, ishi 10. Nsobanura ko ndugukubise gutubuye. Dore wowe ho bagomba kugukubita. Dore. Watuzi no guhugisha. Dore bageraga gukega kera. Dore, dore, dore. Urahushije. Mbonye yuko nogomba kugukubitaga umukino ukaja kugira Sawa. Ruzi njewe byo kundondo kudabona inda mu ruhara. N'inda mu ruhara aha. Sawa. Ruzi. Tunye. Ngiye kumena ivu. Aye, ariko urakasa mutwe uko ucisha, wacisha ndavuga ngo ntaye kaka kiryoshe. Oya ye, iki ni igishishwa cy'umuneke. Ayi, naje ntabwo aricyo. Ngiye kumena, ngiye Aye, ariko wewe noneho wowe wacisha. Sawa. Ruza. Mwana we, kera ndavyibagiwe, ndapfuye. Kandi wari wabyanditse, wabuze ikaramu. Sinagize, sinabuze ikaramu, naza nari ngiye kuvyandika. Ngavuga ikindi. Ngiye, aye. Ari ngaho subira umuciri ikindi. Ayi, mbonye ko ntabyuzi. Tubone uko ari wabanye n'abasaza, nije wicaranye nabo sakwe. Ruzi. Ntari kaka kiryoshe. Ivu. Ayiwe, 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 ayiwe! None nari ngiye kwamiriza, kandi n'ubu nari maze kukivuga. Nari mbonye uko ubizi, ahubwo waza wibagirwa. Ntari kaka kiryoshe, umuneke sakwe hariya hepfo haciye inzandiko. Amakuru yo mu muhanda. Vuga ngo ngicyo. Waciye inzandiko. Inzandiko. Reka nibuke. Ngahe kindabona ko utakimenya pi nushaka uce. Hariya hepfo haciye inzandiko. Hepfo haciye inzandiko. Vuga ngo ngicyo, vuga ngo ngicyo. Icyo ni icy'iwacu, inyati ya nyogokuru. None ntiyageze iza ari nka karigarafi yo guhinga, imeze nka karigarafi. Twebwe twacaga ibisakuzwa nk'amahane byinshi. Ahubwo ni ukuvuga ngo ibisakuzo ari ngo ucira ni byinshi. Ngaho ucira ikindi. Sakwe. Ruzi. Jigijugi pa. Amenyo mu ruhara. Ayi, ariko baraje. Ayi, ayi, jigijigi pa, ngo amenyo mu ruhara. Ayiwe, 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 ayiwe! Amenyo ari jigijigi pa. Muri abo bavandimwe, twe turi aho, tumeze neza, turashima Imana, turakomeye. Tuvuye mu giterane c'abayumva, ubu nyine ko turumva umwuka wose. Naraye nkubonye, naraye nkubonye. Ni nkaho kari agatsiko k'abayumbe, turaza, muraza kutubona. Ko turumva. Abatambutse kubera ko twe mutadushizeho. Bariya tugira umwuka w'amafaranga. Twabibonye. Dutanga ifaranga Ayiwe, se namwe. Twaraye tubonye perezida, twamubonye. Mwebwe muza munanirana, bazavuga amafaranga ntimwumve ivyo bavuga. Sawa. Twari tubaramukije ngo mutahe mwese mu izina rya Yesu, tunawasalimu. Noneho kuturumva umwuka. W'igiswahili. Arinda aradusobanurira. Uragowe. Niba ushaka ngo tubabwire Tunawasalimu kwa ngo jina la kutuverbe. Yesu. Ngo kutuverbe etera agashago mo Yesu. Naje ndababwira ati kuti Ikinyarwanda cagashagamo Igiswahili. Oya, wowe ugiye gusobanura mu Nga twagiye. Tunawasalimu kwa jina la Yesu. Turabakaribishije mu izina ry'Imana. Tunawaambia mukaribie na Mungu awabariki. Turababwiye ngo nimwegere kandi mwegere neza. Murakoze, ni nkaho gihetse. Munakaribia sana. Turabaramukije mwebwe mwese muherereye ku mpera z'isi. Uwacu niwe uzi ushobora nko kubivuga, azaba avuga ngo Amerika. Australia. Canada, impera z'isi. Azaba atangira ahandi abantu uzi utangirira mu bo muri kumwe, ahantu nyine muri kumwe Ah, base ukabaza tuba twagiye morale. dukubitana ku bibanda. Ariko barimo kuturwanya. Barimo kuturwanya, ariko gasibomana. Turimo kumenya Igitekerezo impamvu. nticyabavuyemo. None ngo mwegere, reka iwacu aba abiyegereza, ni nkaho uzi ubishobora cyane, aza ndusha kwiyegereza abantu, azi kwiyegereza. Ariko nanjye nza nshobora nko gucumbira abantu baje mu rugo iwe, ntazi abishobora cyane, aza amenya gusa hari abagore, buriya hari abagore bagira morale, iyo yabona umushyitsi arinjiye ukaza ubona arakeye mu maso, akaba n'abandi bakamenya gucumba, ariko ukaza ubona bananiwe no kuvugisha abashyitsi. Ariko nanone None iwe- uwo musekera wo kuvuga ngo yama yinjira gusa asange wajindaraye, wajingije. None reka abiyegereze ngo mwegere, reka Urakoze abiyegereze. cyane. Muraho neza, mumeze neza mwese aho muherereye? Twe turaho, tumeze neza nk'ibisanzwe, turashima Imana. Ya imbeho Nairobi yakomeje kuba nyinshi, bari mu mazu akonje mukomeze mwimuke, nk'uko imbeho ni mbi cyane ku bana. Yatwiyegereje abantu bose batuye hano, bambwiye ngo ntangirire muri Kenya, siko wambwiye? Abatuye hano muri Kenya, Nairobi, Patanisho, Kayole, Umoja, Bisenta. Urahamara. Oya, sinabimara, sinahamenya byose. Turabiyegereje ngo mwegere n'Imana ibahe umugisha. Tujabuke hakurya, bari i Bugande no mu Rwanda n'i Burundi n'abari mu bihugu byo hanze, mukomeze mwegere, mumererwe neza. Abatameze neza muze kumera neza mu izina rya Yesu, mumere neza, mugubwe neza. Abatameze neza tubahaye impfu. Tubahaye mpore kandi turababwiye ngo nibamere neza. Ya turi ahangaha, ariko imbeho yagunyumeje kuba nyinshi. Dore noneho twambaye ibipira, twaje twifubitse, imbeho yakomeje kuba nyinshi Nairobi. Yabaye myinshi kabisa. Yabaye myinshi, sinzi aho abantu tuza uko biza kugenda, kuko imbeho yeme. Dukomeje gushimira abantu bakomeje kutwereka urukundo, abantu bakomeje kudukorera subscribe, Imana ibahe umugisha. Uriya ni mutagwa muzasarura, mwagize neza cyane, Imana ibahe umugisha. Ikindi gihe tuzaza tuje gushima hano, murabizi dufite guke, tuzabwira abafana ngo ni nasara iriya tuzabasohokana. Tuzababwira na comment n'abadafite wito yo gukanda, nyabuna nta mutima mubi, mukande subscribe na share na Cyane. comment, ntaco bitwaye. Cyane. Muba mugize neza, ni ukuri. Bazaba bagize neza. Dufite akagemu gatoya. Ni game, muze kuyireba. Tugiye kureba Urebe umuntu ariko, wabaye wataramanye n'ababyeyi ruguru, mutera igisakuzanywa. Mwewe tuzaza no guca imigani, ibyo nabyo bizaza. Tugiye kureba umuntu uko icibuka ruguru, twibukanye ruguru iwacu, kandi nta mikino, utsindwa arajya inkoni kugira ngo yibuke ruguru. Ayiwe, yewe. Iwacu Iyi game y'imikino yo gukubitana. Nza nibuka ku ishuri iwacu twakundaga kwigana n'abapfurero, tukagenda ku ishuri kujya abapfurero iyo ntibatinye inkoni. Impfundiko zabo bakomeye. zari zarakomye, noneho Bari ugasanga bakomeye. Ugasanga noneho kujya njyewe narangiza gusaka barakubita abana ku ishuri. He, ya migeti yo ku ndondo. Amasasi imigeti gutyo. Nabona Yewe. gutyo abandi barasohotse, naje nkama ndongora nabo. Yewe, uvuye ku ishuri? Noneho njyaga nkitanguza bakansanga Imbere. mu rugo. Ababyeyi tumwana yagiye ku ishuri, aho ku ishuri umuntu yari yasibye, naho nari mu rugabangabo, sinari nagiye ku ishuri, sinari nasibye. Ubu Nari wagiraga nishe amanyanga muri ya wagira migeti. amanyanga. None oya, izo nkoni ni nkaho ari niwe ugiye kuzirya. Ayiwe, Izo nintazigira natinye. uzirya ezo batinyiri bazikubitirwa Nairobi muri iyi mbeho nawe. Izo natinye ngiye kuzikubitwa. Ngaho, cyangwa yari ngaho. nari uzirya, sinzi Ngaho, kuzirya. Turaza kureba. Sizo zijya muri Ese umuntu jewe azatsindwa nariye. Icya mbere yamakubitwa. Cyane. Ewe, twagize umwe yeza atsinda bibiri, ahubwo akabona gukubitwa. Bibiri, kimwe kimwe, ukubitwa bikomeye. None se urankubita urushi hehe? Urushi neza ku kuboko gutya. Aha ubundi ndataha nabyibye, nabasha ndananirwa gucumbira abana banjye. Yewe, iyi game iraremereye, umubwire ngo iroroshye. Intoki ese ni kujya bagira gutya. Urushi rwa mbere baza bakubita, urwa kabiri bagahungira. Urushi ukabanza ukihanganira urwa mbere. Urwa mbere umuntu azaba yihanukira akarugukubita neza, yamara ukabona akaguhungisha, uhungisha, uhungisha. Ni wowe ukubita, reka nguhindukirane ngukubite ntankureba. Ngahe banza untere icya mbere. Isakwe. Ruzi. Nyamuma ahiye umugongo. Nyamwuma. Ahiye umugongo. Nyamwuma ahiye umugongo. Ayo. Noneho. Umva, ndacica kandi gifite kucica. Nyamwuma ahiye umugongo. Nyamuma ahiye umugongo. Kandi ncica commentaire bama baza abanyabiziba, mwama muza mwiruka muzoka mukimusubiza ahangaha ntaramusubiza. Nyamwuma ahiye umugongo. Tiwumva uriye uko Ariko akinyibukije narengeye kuko Oyaye, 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 tiwumva uko bakimenye. Ni iki? Urusenge. None se kandi ibyo ni bene ibinyange ngucira. Nta kibazo. Nyine bizwi, oya. Ariko nyine Oya, uratsinzwe ijya mbere. Tungubitiraga rimwe byose. Oya ye, reka iki tukireke ngucire Jewe ikindi. Sinkureka. Sincica. Nubona uratsinzwe. N'inyanga nkiruka. Eh? N'inyanga nkiruka. Uramfatira he? Ngaho nimba wawe unyumvira imbabazi, ndagukubita. Nyamumahiye umugongo, kucica ni urusenge. Abantu bazi hariya niba mbeshe Ngaho mpaka nsinzwe. Mpaka utsinzwe. Sakwe. Ruzi. Nyamakangara dutahe. Imbeho ku rugi. Ehe, icyo kidagushakira bene ibi by'ahangaha abantu bose bazagenda bahurira. Naje ndabizi, nyamwuma nari nayibagiwe. Urusenge. Sakwe. Ruzi. Tantantanta kiralo. Mwanamuke Ariko icyo gisakuza cyarika kujya kwa uniform. Ahubwo sinzi ukuntu ucibutse, sinaza ndacibutse. Tantantanta kiralo ngo mwanamukeke mwanamukeke lumbaku. Rumbako. Aho. Nawe kwa mwanamuke karumbaka. Aho. Aho. Ikindi, sakwe. Ruzi. Nagenda funufunu, nagaruka funufunu. Ikinyumanyuma. Ayi, ikinyumanyuma cyahe mama? Ariko yewe. None si ikinyumanyuma? Ayaye, nagenda funufunu, nagaruka funufunu. Kugenda nduha utuzana ibiryo. Ayaye, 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 turaruha. Na ngo nage. Nagenda funufunu, nagaruka funufunu. Noneho kurambeshya. Ayaye, baba baza muri commentaire ab'iwacu, yemwe simbeshe. No icyo si. Vuga ngo ngicyo niko bageze bavuga. Ngicyo. Agatsinsino, nagenda funufunu, nagaruka funufunu. Aye! Ni agatsinsino. Nacisha. Tegaga ngo ukubitega. Ayi wewe, muntabare mu izina rya Zanaga ngo ukubite bigishushe. Urakubitaga mikoro. Oya, irambika ahangaha, rambika mikorofone baze ngo ukubite urushi nimara. Ayiwe, ni muntabare, ndapfuye mana we. Ikibazo se ndagukubita gute n'iki gipira ntako ngukubita? Oya, iya mbere ni uguhagararisha, wowe urahungisha ntaranagukubita na rimwe. Ari unone se ndarindira urushi rwose wunkubita urushi. Uramurindira nama ndugukubita, nimara kurugukubita kandi ndarugukubita ruvuye iriya nama ndugukubita. Ntabwo wakinye ikarita tiwageze n'ingene bageze batsindwa, bageze bakora, bageze bakina watora joke ishi 20 uhagararishije gutya, umeze gutya, watora 10, ishi 10. Nsobanura ko ndugukubise gutubuye, dore wowe ho nagomba kugukubita, dore. Watuzi no guhugisha. Dore abageraga bikega kera, dore dore dore. Mbonye yuko nogumaga gukubitaga umukino ukaja kugira ruzi njewe byo kundondo kidabona inda mu ruhara. Aya ninda mu ruhara aha ruzi. Ngiye kumena ivu. Aye ariko urakasa mutwe nkuko ucisha wacisha ndavuga ngo ntaye kaka kiryoshe. Oya ye, iki ni igishishwa cy'umuneke. Ayi naje ntabwo aricyo. Ngiye kumena ngiye. Aye ariko wewe none wewe wacisha ruza. Kandi wari wabyanditse wabuze ikaramu. Sinabuze ikaramu, nari ngiye kubyandika. Ngavuga ikindi. Ngiye ari ngaho subira umuciri ikindi. Ayi mbonye ko ntabyuzi. Tubone uko ari wabanye n'abasaza nije wicaranye nabo sakwe ntari kaka kiryoshe. Ayiwa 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 none nari ngiye kwamiriza kandi n'ubu nari maze kukivuga. Nari mbonye uko ubizi ahubwo waza wibagirwa. Ntari kaka kiryoshe umuneke sakwe hariya hepfo haciye inzandiko. Amakuru yo mu muhanda. Vuga ngo ngicyo inzandiko. Reka nibuke. Ngahe kindabona ko utakimenya pi nushaka uce. Hariya hepfo haciye inzandiko. Hepfo haciye inzandiko. Vuga ngo ngicyo, vuga ngo ngicyo, icyo ni icy'iwacu inyate ya nyogokuru none ntiyageze iza ari nka karigarafi yo guhinga imeze nka karigarafi. Twebwe twacaga ibisakuzwa nk'amani byinshi ahubwo ni ukuvuga ngo ibisakuzanwa ngo ucira ni byinshi. Ngaho ucira ikindi. Sakwe jigijugi pa amenyo mu ruhara. Aye, ariko baraje ayo ayo jigijigi pa ngo amenyo mu ruhara ayo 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 amenyo jigijigi pa uruhara inda mu ruhara. Ayo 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 ariko ye bana yaje wowe kindabona uko ntiwobimenya kandi kinagenda ndaba bene ibi ngibi twohurira wenda ni wanyu sakwe katipoa ishenye mu kibira. Ishenye mu kibira. Nyumva icyo ngicyo tugihuriyeho ikiye kindira twahuriraho. Kinanga kuzana ibiriya by'iwacu byinshi kwerekana mbona utabi urabyica. Ndabyica nimba ari ukubica nimba ari ukubyica. Aho nje ndari byo nkizanyibuka kera uko nanumva nabyibagiwe yewe. Wega kurabyicaga aho kubica. Kujya bavuga ngo umuko mu kibira. Bavuga ngo umuko mu kibira sinandi wanyibuka ingene bagicaga bagica ngo umuko mu kibira icyo nicyo ku ndondo nicyo ku ndondo kabisa icyo. Nimba wabyibagiwe nabyibagiwe nanje ni nkaho nambyibagirwa yewe turatuye gino kandi ibisakuzanwa biza bikenera ngo mugume mu bice nk'umuntu twoca ibisakuzanwa neza akantsinda cyangwa akabinyibutsa arahari niwe twokwama twicara naye yo kwama antsinda gutya cyangwa tukakwama tubicana gutya kubera yuko twicaraga akabikwibutsa. Ariko natwe twatera ibisakuzo tukiri batoya. Mu nzu twama twicara neza tukageza nka saa 6 z'ijoro mwamu. Kandi ruguru kuvuga ngo mugejeje saa 6 ruguru Ayiwe, kuko ni abantu igitangaza. bajyaga saa 1. Cyane. Mwatinze saa 1:30. Eh. Kubera ko ba mama wanyu bava mu mirima. Mwajya mwagira gute? Mu mirima 6h, saa 10, saa 11. Noneho bagateka saa 1 mukaba murariye. Nka saa 2 mukama Noneho saa mutarama. 2 mukaba mutangira gutarama. Mukama mutarama saa Mukaba 3. Mutarama neza neza saa 2, saa 3, saa 4, saa 6 gutyo ibisakuzamo mukaba murabirangiye. Mukaba murabirangije, mama wanyu babacira, babibigisha, mugaguma mukamiriza mu nzu. Mwamuse ibigori n'ibishashi. Noneho ku munsi wo kurya ibigoriho mwagaza mubitangira kare. Hanyuma mubitangira kare kubera yuko nyine hageze haba hakiri kare. Oyaye ni nkaho twakomeje kubyibagirwa.